Dufite intego yo kugumana ishema ryacu. Dufite intego yo kwitwara neza mu mikino isigaye ya shampiyona. Tugasoza turi ku mwanya wa kabiri. Ayo ni amagambo y'umuvugizi wa ekipe ya Rayon Sports Ngabo Robin, akaba n'ushinzwe itangazamakuru muri iyi ekipe. Uribaza impamvu dutangiye ngurya. Ntabwo tugiye kubabwira ngo muri ekipe ya Rayon Sports ngo hajemo umukinnyi uyu n'uyu cyangwa se ngo harimo saga imeze ngurya na ngurya. Ahuko umwanya nk'uyu nguyu icyo tugiye kurebera hamwe cyangwa se ibyo tugiye kuganira no mukino ukomeye cyane uri kuri uyu wa gatatu sama kya cyane ari imbere bafitanye na Bugesera Football Club. Iki gitondo ni gitondo cyo ku munsi wo kuwa gatatu tariki ya 17 ukwezi kwa kane mwaka 2024. Na makuru meza kandi aryoheye amatwi y'abakunzi ba Rayon Sports utagomba gucikwa. Tujye kugaruka ku magambo akomeye cyane yatangajwe n'umuvugizi wa ekipe ya Rayon Sports. Bishatse kuvuga iki rero, na makuru nyine aturuka indani. Ntacyo ndibuze guhimba ni nkubwira ngo ni amagambo yatangajwe nawe nyine ubwo biraba ari ibyo ngibyo. N'ubusesenguzi bugiye butandukanye tugiye kurebera hamwe ndetse n'andi makuru ari ndani haba mu bakinnyi. Ni ingingo imwe cyangwa ibiri tujye kuganira ubundi tugakuruza inkuru yacu twongera kugaruka. Tubagezaho byinshi bigiye bitandukanye ndetse turi buze kubana kugeza kuri uyu mukino, tubahereza buri update zose uko zibaye cyangwa se uko zitangajwe. We are here for you. Turabona kugira ngo tubagezaho byinshi bigiye bitandukanye muri umukunzi wacu ari kutirakanda subscribe buri hora cyiko cyane n'amakuru agezweho bikore nona. Hana none nimba wakunze inkuru yacu urebe ko iyo buto iri munsi ya like nayo uze kuba uyikanda. Ndaho ni ikiganiro uyu Ngabo Robin yagiriye kugitangazamakuru kimwe gikomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda, ariko kiri kugaragaza kubaka ikiganiro cy'imikino, aho yagize utya asezeranya abakunzi ba Rayon Sports ko cyangwa se yaje akagira gutya agatangaza ko bagomba gutsinda Bugesera, ko bazi neza ko bavuye mu gikombe cya shampiyona. Rero ngo ibyo byose bivugwa ko ekipe ya Rayon Sports ngo yaba yaganira na Bugesera ngo bakaba bahana amanota, ngibyo ngibyo ntibihari. Ibyo babihakanye bivuye inyuma rwose, bavuga bati ibyo ngibyo nta bihari, nta byabayeho, ntibinashoboka. Kuri inshuro rero yatangaje ko abakunzi ba Rayon Sports iki gikombe cy'amahoro ngo bagomba nyine uko yabitangaje ni nkaho nyine muri Rayon Sports barangije kwiyumva ko igikombe cy'amahoro bagitwaye. Yagize utya akomoza ku mukino bakinye na Etincelles bagatsindwa ibitego bitatu. Ibintu byo gutanga umukino byaravuzwe, ariko nyine bo ntibabyemera. Bavuze ko muri Rayon Sports ibingibi ko batabikora. Yatangaje ko umunsi wabaye mubi cyangwa se umunsi byemejwe ko bavuye ku gikombe cya shampiyona ngo ni umunsi batsinzwe na APR Football Club, bityo bashyira imbaraga mu gikombe cy'amahoro. Ni ukuvuga ngo nta kindi kintu bashaka kumva, ni igikombe cy'amahoro. Natangiranye amagambo abiri akomeye cyane iyi nkuru yacu. Yavuze ko intego ibiri ziri muri ekipe ya Rayon Sports ngo ni ukugumana ishema ryayo, nyine bagatwara igikombe cy'amahoro, bagasohoka mu mikino ya CAF Confederations Cup, mu mikino nyafurika bagahagararira igihugu cy'u Rwanda. Indi ntego ya kabiri muri Rayon Sports bafite, rekanye gusubiramo neza uyandika ahantu, ni ukwitwara neza mu mikino isigaye ya shampiyona bakayisoza neza bari ku mwanya wa kabiri. Iyi ni inkuru ikonfirma neza ko ibi bintu byo kuganira na Bugesera bidahari. We ubwe ku giti cye Ngabo Robs yatangaje ko ngo uyu mutoza hari ingingo Francis Christian wa Bugesera ngo ni umutoza mwiza, ngo aramuzi, yatoje Rayon Sports muri iyi mikino yo gukuranwamo, ngo ni umutoza mwiza, ngiyi mikino azi kuyitoza pe, ngo niyo mpamvu Rayon Sports nta kanya naka na gato yagahari ko kuba barekura ngo batandaraze ngo Bugesera ibe yababonamo icyuho. Mbere uko nkomeza n'izindi updates ziri muri ekipe ya Rayon Sports, reka mbwire abafana ba Rayon Sports iri jambo mpite njya muri zindi update mu zindi ngingo ziremereye cyane. Niba uri umukunzi wa Rayon Sports ukaba ushaka ko Rayon Sports ikomera kandi ikitwara neza,
hakenewe presence yawe ku kibuga, kuko Rayon Sports ni ikina ibona umufana mwinshi ku kibuga. Yego, izi neza ko iyitsinze iba iharaniye ibyishimo by'abakunzi ba Rayon Sports kandi ko byagezweho, ariko nanone n'uburi ku kibuga umurindi ari mwinshi bazakina bavuga aba bantu nibataha bababaye, bavuga ati ubwinshi bw'imitima y'abakunzi ba Rayon Sports bari hano baturutse mu mpande nyazi y'igihugu zigiye zitandukanye, tugiye gutuma bataha bababaye. Bazakina noneho bakuye yo kurenza wendi irindi shyaka bazanye kubera ubwitabire bw'abafana babonye kuri stade, ndetse na wa murindi w'abafana biba boosting, babe batahana amanota atatu gusa. Uyu mukino ni umukino wa do or die, ngutyo bimeze ngicyo mbatangarije yuko mugomba kuza ku kibuga. Ibiciro ni 300 muri regira, akurikiyeho ni 5, akurikiyeho 10,000, VVIP 20,000. So ni gutyo ibiciro bimeze, ubwo nyine ni ukwigurira itike yawe akanyenyeri ni ibisanzwe, ukaza ku kibuga ibintu bikaza kuba bigenda neza nk'umukunzi wa Murera. Verite TV mbivuge cyangwa se reka tubivuge tweruye, duhamagariye abakunzi ba Rayon Sports, abafana kuza gufana ekipe ya Rayon Sports ntacyo bitayeho, kuza ku bwinshi muri benshi cyane mukaza gushyigikira ekipe ya Rayon Sports. Uwo murindi wanyu ushyire igitutu ku bakinnyi bari mu kibuga ko mushaka igitego. Icya mbere, igitego cya mbere kigomba kuba ari cy'umufana, igitego cya kabiri ni icya ekipe, ni icy'abakinnyi, ibindi ni ibishimangira intsinzi. Ntibimeze, reka duhite twinjira indani rero amakuru ahari, nubwo turi buze gukomeza kugenda tuyagarukaho mu nkuru zacu ziri buze kugenda zikurikira. Indani, abari za ndani yuko ubuyobozi bwa Rayon Sports bwiteguye gukora icyo ari cyo cyose bugikoreye abakinnyi ba Rayon Sports, cyangwa se gutanga igishoboka, ntabwo mvuze icyo ari cyo cyose ngo nibidashoboka, n'icyo ari cyo cyose gishoboka bakagitanga ku bakinnyi, ndetse nyine na staff yose ifite nyine igomba kugira uruhare rukomeye cyane ku nsinzi nyine cyangwa se ku bibera mu kibuga. Ubu ndavuga ku bakinnyi n'abatoza, biyemeje gutanga icyo ari cyo cyose kugira ngo icyo ari cyo cyose nkenerwa Rayon Sports itware igikombe cy'amahoro. Natangiranye amagambo y'umuvugizi wa Rayon Sports Ngabo Robes, yari amagambo akomeye cyane. Rero indani muri Rayon Sports nta kindi kiri gutekerezwa ni Peace Cup. Nakomoje ku mpamvu ngo Rayon Sports yaba yaratsinzwe ngo na Bugesera ibitego 3-1, Ngabo Robes yatangaje ko nta yindi mpamvu nyine ari uko abakinnyi ba Rayon Sports barangije kwisettingamo igikombe cy'amahoro. Njye ubwanjye ndibuka nganira na Muhire Kevin ku murongo wa telefone mu bihe byatambutse, yantangarije ko igikombe cy'amahoro ari cyo bashyizeho imbaraga, ngo nubwo twavuye ku gikombe cya shampiyona ngo ariko abakunzi ba Rayon Sports bibuke ko hari ikindi gikombe gihari kiri gukinirwa. Niko yanyibwiriye nge ku murongo wa telefone, twaraganiye turaganira ingingo zigiye zitandukanye. So ni gutyo bimeze, igikombe cy'amahoro mwumve ngo kirakenewe cyane muri Murera, n'ubuyobozi burabizi ko gikenewe, kari do or die. So ni gutyo bimeze, wenda turakomeza kugira tugaruka n'izindi updates zigiye zitandukanye. Gusa ni muri umukunzi wa Rayon Sports ukaba utarakanda subscribe kuri YouTube channel yacu, ndetse na like uriho uracikwa byinshi cyane. So we are here for you kugira ngo tubagezeho byinshi bigiye bitandukanye, mukomeze mugire ibihe byiza, turabashimiye cyane.